ndashaka utumari impungenge ibintu bya ruswa y'igitsina biravugwa muri sinema cyane waba warigeze uhura n'umuntu akaba iyo challenge ahuye nayo to be honest ngewe ntabwo nabikora pe kuko nizerera mu gukora cyane yego bana b'abakobwa turi hano hanze nitukibwiye ko turi abanyantege nke ya ku buryo nyine wumva yuko ruswa y'igitsina ari cyo kintu cyatuma uzamuka vuba natwe twakora tukahagera kinyo wa filime nifuza guhura nawe okay Bahavu Jeannette ikintu nkunda kuri Bahavu Jeannette baba nakina neza kandi agira umurava okay musabye kuzahura nawe bwiza ndamukunda nyine nasanze mfite subusinzi ikintu navuga mukundira gusa ndamukunda bwiza kabisa yeah urabwiza umukundira ikira simbizi nago nzi impamvu mukunda hari igihe ubona umuntu kumvura mwikundiye from nowhere nta kintu mukurikiyeho nyine just kumvura mukunda tubwire condition eshatu ushobora kugendera uhitamo umugabo muzabana ubuzima bwawe bwose Yes, ikaze kuri Sana TV. Make sure yuko kabisa wakoze subscribe. Amajepfo, amajyaruguru, burasirazuba, iburengerazuba ndetse n'aba diaspora turabasuhuje muri rusange. Hanyuma rero muri kureba umwana mwiza cyane undi imbere rwose ku burebure bwiwe metero na 80 kuri size nziza cyane reka tuguhaye ikaze kuri sana TV bite amakuru ibwira abadukurikiye usuhuze ubundi dukomeze urakoze cyane Juma nge nitwa Divine niyo mufasha nkaba ibindi mvuga niyo huko bihagije amazina witwa Divine niyo mufasha yego Divine niyo mufasha ni muntu ki Divine niyo mufasha sunu mukobwa urimo urakina filime nuri umwactress yes good Divine njewe nagari ubwa mbere nkubonye ariko ndagira ngo ubwire abantu bakubonye bwa mbere Divine ni muntu ki ebiye uri single yarasomye nyine introducing ku buryo umuntu utazi Divine ashobora guhita kuri akavuga ati ndakumenya okay Divine ni umukobwa uri single Divine narize narangije secondaire 2022 yego nkomeza na kaminuza nyine ubu ndacyari kwiga nagirarangira uri kwiga kaminuza yeah se Divine n'umukobwa ukunda guhora yishimye nago nge wabona gake ari bwo mbabaye nago nkunda kubabara cyane akenshi mba nishimye mbo kaminuza uri kwigamo ibiki ndi kwiga ibintu bikomeye applied physics okay applied physics urumva yuko uri kwiga ibintu bikomeye cyane urugendo rwawe rero ndashaka tuganire urumva wirekure ube free tuganire wisanzure urugendo rwawe rero guturuka wambwiye ngo uri umwactress kandi uri kumbwira uri kwiga ibintu bya physics ibyo bintu wihuza gute urugendo rwawe rw'amasomo urugendo rwawe rwa filime acting ubihuza gute nago bibangama okay kuba ndi umwactress nago bibangamira kuba niga physique kuko njyewe nyine gukina filme ndabikunda cyane rero natekereje ndavuga se ubundi gute nabifatanya ndebye no kubifatanya nsanga birashoboka kandi biranoroshye ndavuga rero niba bitari kubangamira amasomo yanjye na filme nibangamirwe n'amasomo yanjye why not nabikora nsanga nyine byose nabishobora nsanga byose wabishobora ya ndi umukobwa ushobora nyine kuba yakora ibintu bibiri akiga kandi akanakina filime uravuze ngo uri mbera byombi uri president okay byiza cyane hanyuma rero Divine ndashaka ubwire kino kintu ni ikihe kintu wabwira ababyeyi ese koko sinema wavuze ko uri umwactress means uri kuza muri sinema nyarwanda kandi uri mushyashya sibyo kwinjira muri sinema nyarwanda birakoroheye cyangwa se birakomeye
kwinjira muri sinema nyarwanda ufite talent ntago bikomeye. Nabonye bidakomeye rero hari ababyeyi ahubwo ngiye kintu nabwira ababyeyi hari ababyeyi baba bumva ko kuza muri sinema ubu ugiye guhindura isura ubu ugiye kubundi wundi ariko ntago ariko bimeze pe. Yego babyeyi ni ukuri kuza muri sinema ntago ari ahantu habi ku buryo umwana wawe ajya yukavuga ngiye umwana wanjye ndamuciye wapi kuza muri sinema na ahantu nk'ahandi iyo umwana afite umuco n'ubundi arawukomezanya biriya dukina naga ariko naga bivuga ko ariko tubatumeza ahubwo it's pretend to be nimba bakuvuga ngo barashaka rero rimeze gutya yayikore kuko ufite iyo talent ni nk'uko tubona abantu bazi kwigana amajwi y'abandi hari abo tujya tubona bigana PK bigana abandi bose bariya nabo rero twagiye tubafata mu yindi sanze bibaye ibyo ariko kubera yuko nyina ruko ari gupretending niyo mpamvu ngiye numva nta kintu byagatwaye ababyeyi bakabyumva ahubwo bagashyigikira abana babo uba uri gusaba ababyeyi ko bashyigikira abana babo mu gihe bafite iyo mana yeah. Hanyuma biravugwa ndashaka utumari mu ngenzi ibintu bya ruswa y'igitsina biravugwa muri sinema cyane waba warigeze uhura n'umuntu akaba iyo challenge ahuye nayo? Oh, of course not njye nta muntu naga ibyo bintu nigeze mura nabyo gusa njye numva babivuga ariko ntabwo ngiye mamanya nabyo kuko ntabwo nahuye nabyo mu rugendo rwanjye nubwo yego ndi gutangira ariko aho ngeze ahangaha ntabwo icyo kintu ndahura nacyo pe ntabwo urahura nacyo yeah. Hanyuma se urabona ko ukunda sinema umwaktress ukizamuka kandi ufite inyota yo gukora ibintu byinshi sibyo uramutse uhuye n'umuntu akakubwira ati ngewe ngiye kugira inzozi zawe impamo sibyo ngiye kugira inzozi zawe impamo hanyuma umukiri w'umustaje umukiri w'umukinnyi wahatari eh ariko akakubwira ati kugira ngo byo bintu bigende gutyo akakwaka ruswa y'igitsina be honest wabigenza uti okay to be honest ngewe ntabwo nabikora pe kuko nizerera mu gukora cyane yego bana b'abakobwa turi hano hanze nitukibwiye ko turi abanyantege nkeya ku buryo nyine wumva yuko ruswa y'igitsina ari cyo kintu cyatuma uzamuka vuba natwe twakora tukahagera aho abandi bageze ukoze cyane wahagera kandi byose tubifatanyije no gusenga yego yeah. Okay urumva yuko rwose urakoze cyane none mfite utubazo tw'amatsiko ngomba kukubaza nk'umuntu of course nk'umuntu uri muri sinema umuntu ukeneye kuzamuka vuba umuntu ukeneye kuba umustari sibyo nuwuhe mustari wifuza guhura nawe muri sinema icyo ni ikibazo cya mbere icya kabiri nuwuhe muntu ukwespira muri sinema nyarwanda sibyo yego icya gatatu urabisubiriza rimwe ukunda uwe muhanzi ukunda uwe muhanzi ukunda uwe muhanzi mu gihugu cy'u Rwanda karibu okay icya mbere wambajije ni uwe mukinnyi wa filime nifuza guhura nawe yego mukinnyi wa filime nifuza guhura nawe okay Bahavu Jeannette vuga yuko aka kanya Bahavu ari kukureba sibyo Bahava ari kukureba ni igice wumva wifuza ugiye kuvuga ikintu kimwe ukunda kuri Bahava Jeannette unamusaba ikintu kimwe nk'umuntu uri kukureba kano kanya okay ikintu nkunda kuri Bahava Jeannette babona kina neza kandi agira umurava yego nyine nicyo kintu mukundira icyo wamusaba ikintu namusaba bose okay musabye kuzahura nawe okay icyo cyari cyambere ubwo Bahavu nugira amahirwe akareba kino kiganiro maybe yuko azagira feedback aguhanyuma icya kabiri nicyo tugiye nuwuhe mukinnyi ukwinspira muri sinema nyarwanda wose mvuyeho ikibazo nicyo usubije nanagwa ikibazo cya mbere nuwuhe mukinnyi wifuza guhura nawe unyetspila se nahitamo ndeka ari benshi ra ikibazo ni benshi okay era ku wa mbere ikibazo cyawe kirakomeye kirakomeye
kiragunaniye naze ubu nta muntu kwespera ubyo uvuga ati uyu muntu yandi kumufatira urugero kugira ngo wenda nere ikirenge muke cyangwa se nsumbye ndacyari kumutekereza ubu ngubu nyine bisa nkaho nyine ikibazo nuko ari benshi nge nago ngira umwe vuge ngo uyu nguyu nyine ni unyespira wenyine ahubwo mba mfite umwe mvuga ngo uyu nguyu ikingi cyakora nicyo kinyespira n'uwundi gutyo gutyo. Okay, twihute twihute unuhe muhanzi umvuze umuhanzi mu Rwanda wifuza guhura nawe kubera iki muhanzi mu Rwanda. Okay, ni bwiza bwiza kubera iki Bwiza ndamukunda nyine nasanze mfite subusinzi ikintu navuga mukundira gusa ndamukunda bwiza kabisa ya urabwiza umukundira ikira simbizi nago nzi impamvu mukunda unaguzi impamvu ukunda bwiza ntanubwo ari ukubera ririmba neza ntagaruka ari mwiza unaguzi nyine hari igihe ubona umuntu ukumva uramwikundiye from nowhere nta kintu mukurikiyeho nyine just kumva uramukunda. Okay, tubwire kondisiyo eshatu ushobora kugendera uhitamo umugabo muzabana ubuzima bwawe bwose. Kondisiyo eshatu umugabo wumva watsindira divine agomba kuba yujuje kondisiyo eshatu zaranga n'abagabo bari kutwumva uvuga turamwana namwibikaho sibyo. Kondisiyo eshatu. Okay, iya mbere azimana azimana yaramenye imana niyo yaba atari wa muntu ukunda gusenga cyane ariko azimana atari wa muntu nyine uhakana imana. Icya kabiri agira urukundo anatanga care of course akantu ka care nago kabura akantu ka care rwose nago kabura afite urukundo azimana azi gutanga care azi gutanga care ako niko kabi ya icya gatatu ubuse icya gatatu nikira oya ndumva bikubiye muri ibyo ngiye ibintu naba nshaka mu mugabo tuzabana ubwo kubaza imana ikindi ni ukuba azi gutanga care ubwo umugabo utazi kubinoza nyamuneka oya nagarizo care mvuga mutanyumva nabi uvuze izihe ndi kuvuga nyine care zisanzwe kubinoza bitarimo ubwo agomba kuba atazi kubinoza oya nagarizo ndi kumininga umva care zanjye nshaka kuvuga okay nyine care mvuga okay atari subo kamvuge gutya ari romantique romantic ahantu hose ibintu byose biri romance okay sawa wowe uri gushaka kumva ibindi gusa oya ariko nibyo rumva nubwo aba ari romantic ariko atazi kumva oya ariko tekereza hafi okay yeah hanyuma Kevin urabona urugendo rwawe ntabwo rworoshye ni gute abantu bita abasingo madazi urabazi yeah uri umukobwa sibyo ese buriya abasingo madas ubwo abasingo madas ku bantu batari kubyumva ni abantu baba barabyariye iwabo cyangwa se bafite abana batabana na bapapa wabo sibyo haba hari imwe mu nshuti ugira z'abasingo madas kugira ngo ubone kukubaza iki kibazo ya ndamufite niyo nama wagira umukobwa ubu ukiri umukobwa inama wagira umukobwa cyangwa se inama wo wakigira cyangwa wagira umukobwa mugenzi wawe okay kubera yuko kuba single mothers sibyo impamvu ndashaka kukubaza iki kibazo neza bigiye deep sibyo aba single mothers wavuze ko ufite inshuti zabo sibyo bahura n'imbogamizi nyinshi sibyo nihe nama wagira abakobwa kugira ngo dukomeze kwirinda ibyo bibazo. Okay, nama nagira abakobwa kuba single mother ntabwo byoroshye pe ni ukuri biravunanye icya mbere ubufashe izindi nshingano uba ugiye kwita ubuzanye undi muntu ku isi ugomba kwitaho ubwo rero uwo muntu aba ari wa muntu uzagusaba ikaramu amavuta nyine buri kimwe kandi urabona yuko no kubona ibyawe sometime
hari bake bitoroheye ikintu nababwira tujye tugerageza kwifata nimba ukiri umukobwa ukaba utarabo musingo mada gerageza kwifata ariko nanone hari giye kwifata bidashoboka ibuka basi ubwirinzi uje wirinda kuko nago twavuga kwifata gusa ngo twibagirwe nyine nabo bitashobokera tugerageze kwirinda nabo bishobokeye twifate kuko kuba nyine abasingomada biravuna pe biravuna kandi twese dukeneye kuba mu buzima bwiza of course okay ubwo rwose ikigaragara cyo ufite papa na mama yego okay good urumva ko wageze amahirwe wabonye kunukurirwa na papa na mama ari ibintu byiza byiza cyane yeah just niyo mpamvu rwose inama Kevin abagiriye abakobwa mwirinde kwirinda n'ibyanga umukoresha ubwirinzi ahubwo ubwirinzi ni ubuwe kubuzimije bashaka imbunda n'amasasi oya oya na ubwirinzi ndakeka n'ahantu utawusanga especially muri pharmacy nyine okay ubwo ubwirinzi ni ubuhe n'ubwo ubwirinzi bajye kugura imbunda bashaka imiheto ubigenze bate oya hari kwifata n'ibibananira babigenze bate hari uburyo bwo gukoresha kondomu okay nubwo ngo ubwo uburyo bwa mbere bakoresha kondomu hari gukoresha ibinini ibinini hari no kujya kwa muganga kuboneza urubyaro none ko abantu giye kubagumura bajye kugura kondomu bakoresha n'ibinini oya nagomba gumura bakifashe ko numva nibyo byiza twavuze ko bagomba kwifata gusa nago twakibagirwa yuko hari abo kwifata binanira cyangwa se bikaba paraxide. Okay twihute cyane ubwo babyumvishe ikindi kibazo kiragira kiti ari ugushaka umugabo urwaye sida no gushaka umugabo urwaye igituntu wahitamo iki mana we iki kibazo kirakomeye pe neretse ureka nkubwire ntabwo gikomeye neretse umugabo hariya urwaye sida w'umukire neretse n'undi hariya urwaye igituntu w'umukire wahitamo undi ntabwo umuntu se yareka aho ngaho agasanga uw'umukene basi ariko utarwaye akabasiga agasanga uw'umukene utarwaye kandi amubona guhaye nta choice y'umukene urimo nyine nari ngiye kumwiyongereramo oya gusa ubuse harya igituntu kirakira ntabwo mbizi uyu nyine bantu nsubize nimba gikira kugira ngo numve igituntu kirakira kirandura se yego karagoye wabasingo oya nashaka umukene kandi ntabwo umukene ntabwo namushyizemo nicyo kibazo okay umugabo w'umukire urwaye sida n'umugabo w'umukire urwaye igituntu kuko igituntu gikira nakihanganira nyine kumurwaza akazakira igituntu ubwo wasanga uw'igituntu yeah. Okay it's your choice none ikibazo kimwe sibyo uramutse uvutse ugasanga wavukanye ubwandu nta ruhari wabigezemo sibyo ese warenganya ababyeyi niyo reaction wagira ku babyeyi bawe uramutse uvutse ugasanga wavukanye ubwandu nta ruhare wabigezemo okay ndamutse mvutse ngasanga navukanye ubwandu of course ntabwo byanshimisha kuko hari igihe ugera muri sosiyete bikakubangamira ugasanga abana ntabwo bagukunda ntabwo bakwishimira cyangwa se unamaze gukura wajya gushakana n'umuntu ugasanga we ni muzima wowe urarwaye akakubwira ntabwo twabana kubera icyo kibazo gusa ntabwo bivuga yuko ari uko nguko nyine narakara bikambabaza gusa nabababarira nkagera aho nkanabyakira nkumva ko ari ibintu bisanzwe urumva yuko impamvu ngo waje kino kibazo hari abantu benshi bahura nacyo maybe uko inda yari ideas yawe mu kuba wabasha kubasobanurira twihuse cyane nta yindi mpano ufite atari ugukina filime ubuse ni iyihe mpano we ubuse ukina filime bivuye wahita wabura akazi oya ntabwo nabura akazi nta yindi mpano ufite kandi mba mwubona n'impano nyinshi ariko nyine izo ngizo mbonamo
wasanga ari nabandi bazimbona mu gusangiye nago nda nago ndicara ngo mbitekerezo ngo mbari ngo harya ngo ufite imano zimeze gute ni zihe watubwiye ko ukunda umuhanzi bita Bwiza niye ndirimba ya Bwiza ukunda turirimbire hagace gatoya twihute cyane nago nzikuririmba nago gerageze nushaka kuririmba nk'urugi nako twaye nzabaririmbira ubutaha Next time kuki dushyira bada idukubite makano ubukaka eh oya we next time bas next time hanyuma rero twihuta cyane tugana no ku musozo ndashaka ubwire abantu badukurikiye sibyo icyifuzo cyawe intumbero yawe intego yawe icyo basaba hanyuma tubone kugana ku musozo okay murakoze cyane ngiye icyifuzo cyanjye no gukora cyane ngagera kure hashoboka kuko nago ngende wa mukobwa ubuteza amakiriro ku mugabo kuki mba numva nange nyine nzaba mfite aho nigejeje mbese tuza subu naga zavunika kwa kundi bavugaga ngo wenda ngo umugore ngo we nyine ukumva ibintu byose biri kureba umugabo inshingano zose zireba umugabo ngiye mba numva nshaka kuzakora cyane ku buryo nyine okay nzaba mfite aho nigejeje kintu nasaba abantu nyine bajye bareba ibintu dukora babikunde natwe turabakunda cyane platform zawe nize bagusangaho n'ibikorwa byawe platform zanjye okay kuri IG nitwa Niyo Divine kuri TikTok nitwa wadidi 55 okay divine wakoze kubana natwe imana iguhe umugisha turabakunda cyane kandi genda amahoro sibyo urakoze cyane Juma sawa sawa sawa